Ese nyamu ko wirukanka cyane kuri iri zuba, mbona utarwiyambitse, bimeze bite? Reka reka, maze iminsi mpiga. Ukomeye wiyambitse. Reka reka wa mubyeyi, maze iminsi mpiga mbara ubukeye naramubuze. Kumve ngo maze n'uyu munsi nagiye kwa Muhizi, wa mushuti wiwe basangira agacupa, arampakana ngo ntawaheruka, ariko wumve ngo naramwize naramubuze. Ubu niwe uri utuma ndara ngenda, nirirwa ngenda. Yego kunyara. Ubwo se ubwo uri guhiga umugabo? Dore guhiga umugabo wayagaye baba we. Mbese ndabona uhiga umugabo nk'igipesa cyangwa umushinge cyangwa ko ndasi uhiga, bimeze bite? Namuhiga se, urabona nabamuyanze yagiye. Ye namureka wese, undi namushaka icyo uriya mugabo, ariko sinamukurikira. Ubwo ni ukuvuga ngo niyo namugiriye nk'umubyeyi. None se ubundi buriya ajya yibuka kuzana agasukari cyangwa? Yahehe ko atembana ubujerekani bw'inzoga n'ubucuma aza yasinze? Yego ko njyewe uriya mugabo wawe namureka, ari uwanjye ntabwo namukurikira. Iyo niyo Namureka pe. namungiriye y'umubyeyi. Yego. Y'umubyeyi. Nuko njye numva nabikubwira, nese ubundi urumva amaze iki? Yewe. Nta kintu na yewe, ari uwanjye rwose namureka akagenda, nkamenyana n'ibyanjye, nkamenyana n'iby'urugo rwanjye, kuko n'ubundi ni stress. Urumva ko umugabo stress. Ikintu ngiye gukora, ngiye gusenga Imana yo mu ijuru yonyine aba ari izampa igisubizo. Yagushajije wirukanse, njyewe mbonye uturuka aho ngaho wirukanka, ndibaze se yabaye iki? Kumva urimo urahiga. Higa umugabo da. Ngaho agenda, ubwo ufite aho umubona. Ndagiye ngaho. Genda, nanjye ndimo ndikorera. Sawa, ngaho akazi keza. Yewe, namureka pe. Yewe yewe mama mba namureka uriya mugabo, sinabana nawe. Mbese uriya ni umugabo? Undi se umugabo wawe ukana, ubundi ubwo ni umugabo nyawe. Ese Mbarubuge, ko nta twabonanye kare nkagusiga aha ngaha ngiye kwishakira agacupa ko kurarira, none nkabona ucyicaye hano, bimeze bite? Se byagenze nabi, burya nari nkunda umugore amereye nabi. Ku buryo ukimara kugenda, umudamu we yahise aza ahangaha yirukanka, araza arambwira ngo ntawageze ahangaha. Ndamuhakanira kubera ko nabonaga afite umujinya. Ese wamuhakaniye gute gufata abana ukababaza ikibazo bafite? None Byari kukunanira? Nari kumwerekana bakarwanira ahangaha iyo bicana udahari. None se ubwo ngubwo ntiwari no Iriya kumva? Intambara y'abantu ntabwo nari kuyikiranura rwose. Yamuze kirambura ukuboko, dore wanereranye n'icyaka. Akira, ndabizi. Arabyate. Ndabizi, icyaka cyawe ni icyorezo, uhasanga ari nabyo byatumye n'umugore mushwana. Ntabwo ari byo, twapfuye. Aha, ndabizi, ntazi ibana rizakumanya amahembe. Ubwubaka niko bigenda, iyo umugore agiye hejuru uca bugufi. Nanjye umugore yakumva ko agaca bugufi. None n'ubu bigenda gutyo, bizamera gutyo, ntabwo uzubaka. None rero dore inama nziza: ugomba kugenda ukajya mu rugo iwawe, ukagenda niba umugore ajya hejuru ugacisha make, niba uzi ko agira amahane ubugabanya ubukana, waturuka hariya ntuze wivovota kwa kundi kwawe. Natwe jye na Mariya kugira ngo dushobokane nuko tubigenze. Wari wabona niharwana iyo mbonye bigenze Wa mugani, gutya, ntujya fata no mu agacupa. kabari ugatinda no gutaha, wanataha yenda ukamuha n'isi zo mu matwi ra? Oya, ntabwo nzimuha, nzimuha pe. Ahubwo genda cyangwa abanza ucuruke, namara gucuruka noneho rwose ibintu tuzabiganirire, nta kibazo. Oya, ejo kare uzinduke, ejo kare ugende ugere mu rugo, ibizakurikiraho tuzabicaza hamwe nk'umuryango, twumve ibibazo, ufite amakosa tumuhane. Urugo ntirunanirana mwana wanjye, urugo ntirunanirana, ni ukugenda kwicara hasi. Iyo umugore ashyira hejuru, uca bugufiya, niko zubakwa. Nzagenda nyine nindangiza ndabe yuko twabiganira rwose. Ariko muzi ubushyuhe buriho ubura. Ubushyuhe buriho, umenya imvura igiye kugwa, kuko icyokere kiriweho uyu munsi rwose, ariko n'umupira twabujuje. Nuko bimeze rero mwana wanjye, nuko bimeze. Ngo wanze kumvira se na nyina yumvira ijeri. Kandi nyamwanga kubwirwa yanze reka mwihorere. Ni inama naguhaga ni iyo kugira ngo wubake. Ubu se ko ngukushije na bashiki bawe bose, ubwo se ntitwabanaga? Arabana. Ariko ibaza amategeko aho uri gushakishwa nk'umugabo mu rugo, umugabo ahunga urugo. Uriya mugore nabonye yari ko ari kwicana, ndavuga ati reka muhunge. Umugabo uhunga urugo rwe n'ubwo. Gusa nibagiwe noneho nicyo nikorezamo agaheka se, noneho ndikoreza ikira. No kunyura henyura hano. Umusigo ndawufite, ariko ubanza nibagiwe n'icyo kwikoreza noneho. Ubu se koko tuburi sisanga mu kabande hari abantu benshi ra? Ariko reka ngende ndashaka icyo kwikorera n'igihe. Barubuki. Yego. Barubuki. Yego, muzi. Ni wowe? Njyewe wa mugabo. Byagenze bite? Ariko reka mbanze gusuhuze. Iminsi myinshi boye. Ibaye myinshi. Muraho? Twaraburanye rwose. Ni amahoro? Ni amahoro pe, ko nta None se Mbarubuke, byagenze bite? Sha, byagenze nabi kabisa nje pe. Byagenze bite se, Mbarubuke? Sha, navuye mu rugo se n'umudamu rwose, umva ni ibintu byanyishe byanjye biranga neza neza. None se umudamu wawe aranagukunda? Haciyemo iminsi 2 aje kukumbaza, ambwira ngo Mbarubuke yaramubuze. Ikibazo mfite, uriya mudamu pe, njye naramukwebye, mvuga ati ngende ni amahoro nyine. None se ni ibintu bitazarangira? Kuzarangira kwabungana bigoranye. Uzi n'ibindi. Se umugore wawe ugiye kwegesha? Umugore wawe yaraje arandeba, ndamubwira nti Muhizi mu minsi yose, Muhizi 3 irenga naramubuze ngo mugurire inzoga, mubwira ko tuba tumenyeranye gusangira, birancanga. Ndamubwira nti genda, nibiba ngombwa ukamubona uzamumbwirire nanjye aze n'iyi nzoga yanjye ayinywe. Rero ikibazo ufite nicyo ntaramenya. Ikibazo mfite nta kindi muri, sibyo? Umuntu n'umugabo nawe ngiye ukuntu twavuye mu rugo dutangiranye dutwaye, nzi ko tutazasubira kubona no kumva neza. Ushatse umugore wawe aragushaka, mbura aho ngushakira, no ku kabari ntiduherukanye. Ariko muhi uzi ikindi kintu, akazi ngiye kukihorera. Oya, kwihorera rwose, tuganire. Ngiye kukihorera, tubanze tugerane mu rugo, nze nzamuke simbura hano naka icupa ruguru hano, usomeho umbwire ibibazo ufite bitarangira, tumenye niba byarangira cyangwa wabyihorera. Mfite ibibazo byinshi wa mugabo. Ngwino tugerane mu rugo mbike ibikoresho. Yambara ubukeye mu rugo ngaha, icara uze umbwire ukuntu ibyo bibazo byawe bitarangira. Ariko nta bibazo bitarangira, kanze nanjye mbike ibi bikoresho hano, ubundi akazi ntabwo nkigiyemo. Ibika mugabo. Aho mbwira rero.